Umuyobozi mukuru w'ikoranabuhanga no guhanga udushya muri Banki Nkuru y'Igihugu cyangwa se Central Bank ni Bertrand Ndengeyingoma, yagaragaje ko igihe kigeze ngo ibihugu bya Afurika bishyire mu ngiro ibyo byiyemeje ntibigume mu magambo gusa. Ubwo yafataga umwanya yagaragaje ko igihe kigeze bihereye muri iki gice cy'ibyigwa muri iyi nama ngo barebe ubufatanye mu kubishyira mu bikorwa. Yitsa ku kuba byinshi bivugwa ariko ntagire igikorwa. Beritare yagize ati "Ubufatanye hagati y'ibihugu bya Afurika buravugwa cyane kurusha uko bushyirwa mu ngiro. Nifuza ko habaho ubufatanye hagati ya Banki Nkuru n'ibigo by'ubucuruzi bushingiye ku ikoranabuhanga. Mu bindi yerekanye bishobora gufasha mu bucuruzi bwifashishije ikoranabuhanga harimo kongera ubumenyi ababarizwa muri iki gice, kuzamura ubufatanye ndetse n'imikoranire yambukiranye imipaka." Umuyobozi wa Banki Nkuru y'u Rwanda John Rwangombwa nawe yagarutse ku kuba igisubizo cy'ingenzi ari ubufatanye mu gushyira mu bikorwa ibyagarutsweho, kuko ibitekerezo bihari ariko ingorane ikiri mu buryo bwo kubishyira mu bikorwa, ariko kugukorera hamwe ari rwo rufunguzo ruhamye. Mu bandi Banyarwanda bitabiriye inama barimo umuyobozi mukuru w'ishyirahamwe rihuza amasoko y'imari n'imigabane muri Afurika ASAA Rwabukumba Pierre Celestin, umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'ikoranabuhanga Yves Iradukunda n'umuyobozi mukuru wa IT Consortium Rwanda. Iyi nama ya CDI Africa Summit itegurwa na Banki Nkuru ya Ghana na Banki Itsura Amajyambere ya Ghana ku bufatanye n'ibindi bigo bikomeye by'ubucuruzi n'ifaranga ku isi. Uyu Bertrand Ndengeyingoma ni umukwe wa His Excellency Paul Kagame, akaba yarashakanye n'umukobwa we Ange Kagame. Ange Kagame yatangaje ibyishimo aterwa no kuba afite abana bizihiza isabukuru ku munsi we. Ibi byabaye ubwo yizihizaga isabukuru y'abana n'umukwe wa His Excellency Paul Kagame. Akaba yarashakanye n'umukobwa we ariwe Ange Kagame. Imfura ya Ange Kagame na Bertrand Ndengeyingoma yavutse ku itariki ya 19 Nyakanga muri 2020, yitwa Anaya Abe Ndengeyingoma, yujuje imyaka 3. Ubuheta muri uyu muryango akaba umwuzukuru wa kabiri wa Perezida Paul Kagame yitwa Amalia Agizwe Ndengeyingoma, wujuje umwaka umwe, wavutse tariki ya 19 Nyakanga 2022. Mu butumwa Ange Kagame yanyujije ku rubuga rwa Twitter, yashimiye Imana yamuhaye abana nk'impano y'agaciro mu buzima bwe. Ange Ingabire Kagame, ubuheta bwa Perezida Kagame na Madamu Jeannette Kagame, tariki ya 6 Nyakanga 2019, nibwo yasezeranye kubana karamata na Bertrand Ndengeyingoma. Uyu mukwe wa His Excellency Paul Kagame hari nubwo inkuru zigeze gucicikana ku mbuga nkoranyambaga ari kumwe n'umukwe we Bertrand Ndengeyingoma, afite inkoni agiye gukina ibyo bita BR. Byamusabye kwicara kugira ngo arebe neza ubwabo umupira werekezamo, ibintu bikorwa n'abahanga muri uyu mukino. Nyuma yo kwicara amaze kubona umwobo yerekezamo uyu mupira, Perezida Kagame yahise arambura inkoni maze yerekeza wa mupira mu mwobo yari amaze kureba. Muri uko gutera inkoni hari Bertrand Ndengeyingoma bari barimo gukina, ndetse n'abandi bagera muri 5 bo mu muryango bakurikiye uwo mukino, n'abandi bicaye hirya barimo na Brian Kagame. Muri ayo mashusho agaragaramo benshi mu bagize umuryango wa Perezida Paul Kagame, igihe amashusho yafatiwe ariko agaragaza umuryango wa Perezida uri mu busabane, bamwe bari gukina abandi biyakira. Ni amashusho yavugishije benshi, ahanini bagaruka ku buryo Perezida Kagame ataburira umwanya umuryango we hejuru y'izindi nshingano ziremereye ziba zimugomba. Mwakoze cyane, njye na Yusuf Mugwaneza. Tuzasubira ubutaha.